niryo jambo riva ngo isi ni yagiraga ishusho ariko imana irangije yihereza ishusho wowe wariho mu mana ikibyarwa n'imana ni imana kandi umuntu abyara umuntu uko igicucu kibyara igicucu wori igicucu gikuru iyo ni code iba mu bantu bivuze ngo imana yikuye mu imana igaragara Yesu azari imana igaragara ava mu mana itagaragara ngiye kubasuhuza mu izina ry'umwami Yesu Kristo amazina ni Evangelist Ngoyi Patrick nishimiye kubana namwe mu kiganiro ijambo ry'Imana rifite intego igira iti ngiyewe ndu muvandimwe wa Yesu wowe uri muvandimwe wa Yesu ijambo dusanga mu gitabo cy'Abakolosayi turasoma igice cyaho ni cyambere murongo wa 14 tugeze ku murongo wa 15 twumve icyo ijambo ry'Imana rivugana natwe aho ijambo rivuga ngo niwe waducunguje amaraso ye ngo tubone kubabarirwa ibyaha byacu ni nawe shusho y'Imana itaboneka niwe mfura mu byaremwe byose 16 kuko muri we arimo byose byaremewe ari byo mu ijuru cyangwa ibyo mu isi ibiboneka n'ibitaboneka intebe z'ubwami n'ubwami bwose n'ubutware bwose n'ubushobozi bwose niwe wabiremye byose kandi rero ni nawe byaremewe nimwakire neza ijambo ry'Imana ndagira ngo tuganire ijambo ry'uyu munsi ijambo ry'ihumure ijambo ry'imbaraga ijambo rigukomeza rinkomeza mu izina rya Yesu uko dusomye iri jambo ni jambo ridasanzwe ni jambo ririmo ibintu byinshi twakwita nk'amabanga bibiliya igaragaza ko hano Yesu agaragaye nk'Imana kandi agaragaye nk'ikiremwa iyo usomye mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana igice cya mbere hari jambo rivuga ngo mbere na mbere hariho jambo jambo yahoranye n'Imana mu byaremwe byose na nakimwe kitaremwe n'uyu jambo ico nshatse kukubwira niki nuko Yesu kuri kotimwe n'Imana kuyindi kote Yesu numwigisha reka mvuge ngo Yesu yaje kukwigisha buryo ki ari we mana itagaragara ibi nabwo wahita ubisobanukirwa akakanya ariko nukomeza kubana nanjye muri uyu mwanya w'ijambo ry'Imana urasobanukirwa ikimani gushakaho ikimani gukeneye kumenya uri we ugasobanukirwa urinde ijambo ry'Imana numutsi mutera imbaraga bibiliya igenda irivugaho mu buryo bugiye butandukanye harawe ijambo ry'Imana rigaragazwa nk'inkota haraho ijambo ry'Imana rigaragazwa nk'umutsima harawe ijambo ry'Imana rigaragazwa nk'ubuki kandi hari nawe ijambo ry'Imana rigaragazwa nk'umuriro ico nshatse kuvuga hano iyo usubiye mu gitabo cy'itangiriro igice cya mbere hari ijambo rivuga ngo mbere na mbere ngo Imana yaremye ijuru n'isi ariko nukurikirana iyi Imana yavugwaga ntabwo ari Imana abantu batekereza nk'Imana data ahubwo ni Imana mwana niyo Mana Mose yari yeretswe Mose yeretswe Imana igaragara nago Mose yeretswe Imana itagaragara ndagira ngo subanureho mu gihe gitoya iri jambo rivuga ngo Imana data Imana mwana n'umwuka wira mbere na mbere hariho jambo niko Yohana avuze kandi uwo jambo yahoranye n'Imana mu byaremwe byose nta na kimwe kitaremwe n'uwo jambo bivuze ngo hagaragaye Imana hagaragara na jambo nabwo jambo uvuzwe ari amagambo avugwa ahubwo hagaragajwe ko jambo ari umuremyi Imana ishimwe cyane iyo usubiye inyuma kugira ngo usobanukirwe ibi byose nabwo mu kurema kw'Imana haremye Imana data uretse ko Yesu Kristo nkuko tubisomye mu Bakolosayi Yesu Kristo yabayeho kubera Imana data iyi Imana data ni Imana itagaragara ituyeho mu isi itaboneka ni Imana nkuko mu Bakolosayi havuga ngo Yesu uyu nguyu niwe shusho y'Imana itaboneka kandi Yesu yongeye kuvuga kuri Imana haleluya yayivuze aravuga ngo igiye kiraje muri Yohana 4 abwira Samaria aramubwira ngo dore mugore igiye kiraje kandi kirasohoye abasenga data nibamusengere mukuri no mu mwuka ngo kuko igihe ngo kije kugira ngo bene abari bo bamusenga ngo kuko data ni umwuka data nabwo agaragara nago data ashushanishwa amaso y'umubiri nkuko udashobora kugufata uwo mwuka wawe ni nako Imana data nayo udashobora kuyifata ni Imana niboneka sinzi nibiri jambo ryumvise nabwo Imana iboneka nabwo Imana data iboneka Imana data yo iriho ariko mu ishusho itaboneka
yari ifite ikibazo kimwe kandi niyo ishoboye byose nizi byose nibera hose cyarimwe niyidahinduka ibintu byose biranga imana uko ari ibintu bitanu birayiranga ni imana ishoboye byose ni imana izi byose ni imana ibera hose cyarimwe ni imana idahinduka ni imana ibasha kumenyera ibyo byose cyarimwe ikabera hose cyarimwe icyo nari nshatse kuvuga ngiki imana itagaragara yaratekereje kuko ifite ikibazo kandi kamenya n'igisubizo cyacyo iravuga ngo nindamuka ndemye umuntu nindamuka ndemye kiremwa kizamenya gite ko ari njyewe wakiremye imana rero itagaragara iravuga ngo ibyo ngiye kurima ngiye kubyikuramo kugira ngo bibeho mu isi y'ibigaragara isi y'ibigaragara imana yashaka kugufata wowe ikagukura mu isi y'ibitagaragara ikagushyira mu isi y'ibigaragara niryo jambo rivuga ngo isi niyagiraga ishusho ariko imana irangije yihereza ishusho wowe wariho mu mana wowe wariho mu mana iki kinyarwanda yakanyivuge muri ubu buryo waruzi ko igihe imana imaze aricyo gihe umaze ndagutangariza igihe imana imaze nicyo gihe umaze ikibyarwa n'imana ni imana kandi umuntu abyara umuntu ndagira ngo ngutangarize ko inka ibyara inka imbwa ibwagura imbwa reka nkoreshe niyo nyamaswa bivuze ngo icyo ukora usa nacyo icyo wavuyemo ugomba gusa nkacyo Dawidi yaravuze ngo habuzeho hato ngo tube imana aravuga ngo habuzeho gatoya aravuga tubwo bimeze gutyo twebweho turuta imana duto yo ni imana haleluya ndagira ngo nkwibutse ko nakindi kiremwa gisa ni imana uretse ngewe na Yesu ari we bibiliya yita jambo y'imana ari we mana igaragara imana nishimwe cyane waruzi ko mu yandi magambo iyo uhagurutse uri umubyeyi uri umugabo uri umudamu ugahagarara imbere y'umwana ukazabiranwa n'uburakari biturutse ku makosa uyu mwana koze ukaba wavuga ngo ukamwita izina umutuka mu yandi magambo ukumva umubyeyi yari hanukiriye abwiye umwana we ngo wambgawe cyangwa se aravuze ngo wagicucuwe hari ikintu kinangaza mwababyeyi kubera ubujiji cyangwa se reka mbyita uburozi twariye mu ijambo ry'Imana uzasanga umuntu ahanini ibintu yaturira ku mwana nibyo bimusohoraho kuki wise umwana wawe imbwa kuki wise umwana wawe igicucu cyangwa ikindi kintu Waruzi neza ko niba imana ibyara imana umuntu akabyara umuntu inka ikabyara inka imbwa ikabwagura imbwa uyu mwana nuko nabushoboza afite bwo kugusubiza yakubashye nk'umubyeyi ariko ugiye gushaka solution y'icyo kintu uvuze wasanga aho bwa wahubwo ukoze ibintu bidakorwa niba rero imbwa ibwagura imbwa ukaba wise umwana we ngo wambwa yakubwira ngo amusori ni wowe mbwa nkuru navuye muri wowe ni wowe mbwa nkuru niba wise umwana we ngo ni igicucu umubabarire kuko igicucu kibyara igicucu wori igicucu gikuru iyo ni code mubana bivuze ngo imana yikuye mu imana igaragara Yesu azari imana igaragara ava mu mana itagaragara kugira ngo ibizabaho byose bizabashe kumenya ko hari umuremyi wabiremye niyo mpamvu Bibiliya yavuze ngo Yesu Kristo niwe shusho y'imana itagaragara niwe mana mwana kuki Yesu atitwa imana kuki atitwa umwana gusa ahubwo Bibiliya ikamwita imana mwana nukubera ko Yesu niwe mana igaragara yavuye mu mana itagaragara ndaguhuruje uzarebe nk'igihe ugiye mu gihe cy'ubushyuhe hariho ubushyuhe uzabona igicucucucu cyawe kigukurikirana bivuze ngo kiriya gicucu kitabayeho cyawe nawe ntabwo waba uhari bivuze ngo kiriya gicucucucu cyawe kibayeho kuko wowe uhari sifa kwa Yesu ndagira ngo ngutangarize ku Imana igufite umugambi abantu bari kubona ko birangiye ariko mu maso y'Imana nibirarangira abantu baguciraho iteka ariko Imana ivuga ngo nibwo bigitangira mwana wanjye gahotera imbere abantu bavuga kupfuye ariko Imana ikavuga ngo baho abantu bavuga kuguye Imana ikavuga ngo byuka ugende kubera iki ubuzima bwacu bubitse mu Imana itagaragara sifa kwa Yesu ubuzima bwawe buzabaho butungura abantu ubuzima bwawe bufite intego mu mana kiranukira imana ubaha imana ugendane n'imana ibindi byose izabyikorera ibindi byose ninyongera ku buzima bwawe sifa kwa Yesu imana nishimwe cyane
ndagira ngo ngutangarize wo neza amatwi ndagira ngo ngutangarize we turimo turaganira uyu mwanya waruzi neza ko imana itagaragara yaricaye yikuramo iri concentra yikuramo imana igaragara Yesu azari we lo presenta aza aje gupresenta imana itagaragara kugira ngo wowe ubeho Yesu akimara kubaho nabwo imana itagaragara ariyo yaremye ahubwo haremye imana igaragara ibiremwa byose Yesu atangira kubirema Yesu niyo mpamvu Bibiliya igaragaza Yesu nk'ikintu cy'agaciro cyangwa se nk'umuntu w'agaciro imbere y'Imana Yesu abaye ikiremwa ariko Yesu ni Imana byose byaremewe we ariko ni nawe wabiremye sinzi nibiri ijambo ryumvikanye Imana yikuyemo Imana igaragara umuririmbyi yaravuze ngo kera ibisiza n'imisozi bitaratangira kubaho Imana yari gufite yari dufite mu bitekerezo byayo Impamvu navuze ngo igihe Imana imaze nicyo gihumaze uzabona umwana wawe arimo arakinisha ibyondo yubaka inzu nurangiza ukamwegera uyu mwana ukamubaza ngo wa mwana we uri mu biki azakubwira ngo mama papa ndimo ndakubakira inzu tuzabamo uzamwitinjije uzabona ko uyu mwana nabitekereza afite kubera ko ikintu arimo arakora ni ikintu utarimo urashyikira nonaha uyu mwana ari kubaka inzu mu byondo byo hasi uzabona undafite umwuko cyangwa afite inkoni arimo arayirukankana numubaza ngo uri mu biki wa mwana wakubwiye ngo papa witonde mama witonde nakurasa wibazaho umwuko wahindutse imbunda uzibaza aho ikimamiyo cyahindutse intwaro bigutangaza uyu mwana ibimurimo nago byigeze bipfa uyu mwana uko akura ni nako bya bindi bimutuyemo nabyo bigenda bikura uyu mwana iyo yabyawe n'umubyeyi w'umuhanga amujyana mu ishuri ryigisha bya binakunze kubera ko niba umwana ari kukwereka cyane ko ari umusirikare arimo arakwereka ko mu gihe yakuze azavamo ingabo y'igihugu azavamo umusirikare ukomeye uyu mwana niba ari kukwereka iby'inyubako arimo arakwereka ko igihe yakuze azavamo injiniyeri ukomeye azavamo umwubatsi ukomeye mu yandi magambo imana yari dufite mu bitekerezo byayo yavuga ngo niki nakora kugira ngo nikuremo kanaka mutuzeho mu isi itagaragara kubera ko itagaragara nawe wariho mu isi itagaragara imana nishimwe cyane irangije yikuramo Yesu aza ari imana igaragara aza ari lo presenta aza ari we muhuza w'imana n'ibiremwa byose arangije arema ibiri mu isi arema ibiri mu ijuru arema n'ibyagiye kuzimu byigometse ijambo nasorezaho nakubwira ngo menya ko wowe nange turabavandimwe ba Yesu nakindi kiremwa gisa na Yesu uretse ngewe nawe nkakubwira ngo ukomere kandi ushikame ibiguteye ubwoba ibyo nago birusha imana yawe imbaraga soreza ku jambo rimwe kugira ngo mbasengere mbaheshe umugisha waruzi ko nge nawe mu maso y'Imana tutaracuka reka nsubiremo iri jambo waruzi ko nge nawe mu maso y'Imana tutaracuka Uzumva umuntu akubwira ngo nge nabaye umugabo nge narakuze kubera ko nazanye ubwanwa kuko napfunduye amabere mu gatuza namaze gukura ariko reka ngutangarize uburyo ki mu maso y'Imana ukiri uruhinje Bibiliya muri Zaburi 90 iravuga ngo umunsi umwe ku Mana kuri wowe ni imyaka igihumbi bivuze ngo niba umunsi umwe w'Imana kuri wa wari imyaka igihumbi bishatse kuvuga ngo mwese yibifatika na muntu numwe wigeze arangiza umunsi umwe mu maso y'Imana uretse umugabo bita Metusira ari Adam yapfuye afite imyaka 930 ari umuhungu we bita Seti yapfuye afite imyaka 912 uwapfuye kuramaho n'umugabo bitaga Metusera yapfuye afite imyaka 969 yaburaga imyaka 31 kugira ngo yuzuze imyaka igihumbi mu yandi magambo kugira ngo yuzuze umunsi umwe mu maso y'Imana ndakubazira ijambo niba ufite imyaka 30 utaragira n'igice cy'igihumbi cyangwa se cy'umunsi Haleluya, haleluya. Ndagira ngo ngutangarize
iminsi imyaka igihumbi mu maso y'Imana ni umunsi umwe bivuze ngo nta nubwo urageza mu cyakabiri cyo kuvuga ngo winjiye mu gihe cy'Imana ariko uzumva abantu ngo mana waratwibagiwe mama sezerano aratinze kuki utarabisohoza uzi ko utaramara n'amasegonda mu maso y'Imana nuramara n'imyaka ijana none uretse imbabazi z'Imana uretse urukundo rw'Imana rukuriho ndajya ngo nkubwire ngo wirambirwa wicogora message irimo hano menya kuri umuvandimwe wa Yesu akimara kuzuka yaravuze ngo genda umbwire abavandimwe banje yuko nazutse ndimo ndagana kwa data kandi banegerereze Yerusalemu Yesu abahereza umugisha ineza y'Imana ikomeze ibane namwe kandi ndagira ngo mbabwire ngo dukomeza tuganira ijambo ry'Imana mu kiganiro menya ukuri kwa Bibiliya Imana ikomeze ibagire neza reka dusenge Imana dushimira Imana Mwami Yesu Imana ikomeye Imana y'ubutware Imana igira neza Imana y'imbaraga nyinshi Imana ishoboye mu izina ryawe rifite ububasha n'ubushobozi mesheje umugisha abana bawe basobanukiwe abo bari bo mu izina rya Yesu Kristo nyemera kugira ngo uwiteka ugende mu bitekerezo byabo kandi unyemere kugira ngo wagure imbago zabo jambo ravuga ngo nidukura ibishimwa mu bigawa tuzahindurwa akanwa kawe nago satani yigeze ajya gushuka Adamu ngo afate ukuboko kwa afate ukuguru kwe ahubwo yagiye mu bitekerezo bye mesheje umugisha abana b'Imana bagire neza ubiteho ineza n'ubutware no gukomera bikomeze bibane nabo kandi ubaho umugisha mu byo bakora mu mivugire n'imigendere yabo kubwi izina rya Yesu Kristo amen nkavuga ngo amahoro n'imigisha biva ku mwami Yesu Kristo bikomeze bibane namwe shalom